yavuga ati ndabizi ko benshi batari bubifate mu buryo bwiza ariko uko biri kose ndabivuga. Iyo byutse umukozi wawe mu rugo saa 11 buri gitondo ariko abana bawe bakaryama kugeza saa 4 cyane mu biruhuko, ubu urimo guhurira umukozi wawe mu rugo, ntabwo ari abana bawe uba witayeho. Ubyukije umukozi wo mu rugo saa 11 abo babyutse saa 4. Iryo jambo ari umukozi wawe bisa ijambo scientific mudukurikiye mungana mutamwa abantu mwe ko mwatwimye n'ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga ariko tuzabagire dutera uko ukora byose kugira ngo umukozi wawe mu rugo akora isuku y'igikoni agakubura no mu rugo mu gihe abana bawe batakaza umwanya bakina imikino kuri mudasobwa no kuri murandasi. Ubu urimo gutoza umukozi wawe ukareka abana bangiza ejo habo. Umukozi wawe ni uteka, abana bawe icyo bazi ni ukurya. Iyo abakobwa bawe bashyingiwe bakananirwa guteka, urushako rwabo rugira ibibazo, ugatangira kuvuga ngo ni satani, ugatangira gusenga ujya mu biterano usengera urushako rwe, ugatesha umutwe abashumba. Hanyuma hari umuntu uzi wacu isambaza ngo za surprise wanyine wazicongaga, ngiye wazicongaga kabisa. Hanyuma ati uko niko kuri ni byiza kugira umukozi mu rugo, ariko reka umukozi aze ari umwunganizi mu rugo aho kuba umuyobozi w'urugo. Benshi muri twe duha ubumenyi abakozi bacu mu buryo tutazi, tukareka abana bacu bakaba ibirara nta burere. Wamaze igihe utoza umukobwa wundi ugahera mu kuvuga ngo arahembwa, agomba gukora, ngo arahembwa agomba gukora. Ni gute namuhemba kandi aryamira? Niko wibaza. Ejo hazaza amahirwe azasekera wari umukozi wawe wo mu rugo arongorwe n'umugabo w'umutunzi, hanyuma wari umukozi azakoresha ubumenyi bwose wamuhaye, bwa bumenyi wamuhanaga ibitutsi no kumubabaza, nyamara kuri we mu buryo utaruzi wamuhinduye umusirikare w'ubuzima bwe. Ese abana bawe wabatoje iki ku bigendanye n'ubuzima bwo mu rugo? Yaba imyambaro y'imbere, ipantaro, ishati ntibashobora kubimesa. Ubwo ntituvuze ko koza amasahane mu gikoni cyangwa koza ubwogero n'ubwiherero. Ni gute umuhungu wawe azashobora kurinda umugore we n'abana mu gihe azaba amaze gukura ashatse? Niyo mpamvu abagabo benshi nta gahunda bagira kandi bakaba n'abanebwe cyane mu byo mu rugo. Babyeyi, ubuzima buboneye no kwita ku bandi bitangirira imuhira. Twe gutoza abakozi bacu mu rugo bonyine maze ngo tureke abana bacu babe ibigoryi mu mutwe. Naho Uhuru Kanyara yasoreje. Yaradusomeye cyane. Yaradusomeye. Ubwo niba utumvise urasibye kabisa. Yaradusomeye. Hanyuma bakumbuga nkoranyambaga basi niba ikiganiro mwagikunze muduhera X dutahira izo ngizo. Ari umuntu w'umuscientifique nkunze cyane aravuga ati mwakoze ikiganiro cy'umwaka kabisa. Ati kuko buri muntu wese yisanga muri iyo situation. Niba udafite umwana nawe bino bintu byakubayeho cyangwa se uzi uko wabinyuzemo. Iki nicyo gihe twese twitera gashye cyane ababyeyi turera abana baje, kuko ejo hazaza habo turimo turahangiza. Ubwo nabuzukuru bacu turi kubangiriza n'ubuvivure. Turi kwishima ko turi kubarera neza, ariko ejo hazaza hazabagora cyane mu gihe tuzaba tutakiriho. Mwumvise? Niko bimeze. Saa 3:15 muri studio za Radio Disi, ikiganiro giterwa inkunga na MTN. Maître El Hadji Wimana Ismael ati ikiganiro cyiza umwana z'ubwenge asigwa yimegereza. Ababyeyi bo basiga batetesha abana, hari abatazi kwifurira utwenda tw'imbere, kwandurura ibyo baririyeho, gukubura, yewe ikindi kibabaje bagaburirwa ibitandukanye n'ibyo abakozi babatekeye. Umukozi agateka iyo firiti bajya kumeza we akarya ibijumba. Ubu uri kurera umwana wangu azabe inuza, ntazagira urukundo, ntazaba umunyarugwiro, ntazagira igishyika, kuko ubyo uri gukorera umukozi wawe wo mu rugo umwana ari kubibona nawe azabikorera abandi. Azaba umurugu uri kurera nabi kabisa. Fa ku giti dore umuntu ugera wakire telefone. Hello Radio TV 10. Oh no, telefone di iragiye muri polizo. Muri prison. Kugira abantu nyine. Iyo uzanye ubutesi ukanga guhinga ukanyibira ikigori cyanjye Fredisi nahinze, uteza gitifa akakujyana cyangwa mudugudu agakora akazi ke. Ubwo ibyo navuga ko ubutesi buri mu mujyi wa Kigali no mu cyaro hoya
kubita igisuka nutagikubise nyine urisanga muri hahandi cyangwa tukwita umusazi turetse kunegurana ariko nyine ibaza kubona uri ikibosi wafunze neza karuvati biki ariko kakenda kumwibereshwe burangiye mpita nambara rinete kugira ngo natagenda seka uri wambaye rinete utekeramo ugasanga ni ikibazo bagira amahara bumvise ariko dusangira amayi yagiye